abanyarwanda bakunda inka cyane dukunda inka njewe nkunda inka niyo ngeze ku nka hari igihe mba umutima ukambwira ngo nyifotorezeho nkunda inka n'umutima wanjye wose abanyarwanda bakunda inka iyo umuntu aguko iyo ugiye gusaba umukobwa wabo ntibaza bavuga inka ntibazavuga inzu ntibazavuga imodoka baza bavuga inka inka iba ahantu hose mu Rwanda gira inka munyarwanda ariko inka ntibizi ese inka ni umwana mubi ni imiremere ofete mwabandu turi inka mu buryo dukundwa tugakundwa dufite ijisho rigukunda urarireba ushobora kureba gisore gutya nkamureba nkamenya ngo uri ino jisho rirankunda cyangwa namukame uriya muntu ijisho rigukunda yima turi inka mu buryo dukundwa ngo tube turaziranye ugane wa poso ni ukunda kuvuga iryo jambo bwiza cyane turaziranye umuntu ugukunda hari ibimenyetso bigaragaza ko Imana yadukunze ikaduha umwana wayo ikaduha isi ikaturemera Eden yarabigaragaje byose bishyira ku karuba yavuga ngo mwabantu ndabakunda ubwo bwenge busobanura icyo kintu turabufite gusa ikintu tituri inka tituri umusambi ngo dukundwe mu buryo tunanirwa kumenya ko dukundwa ahubwo muraberewe murasa neza aho umuntu ahagaze hose sikre aho umuntu ahagaze hose cyangwa aho wicaye urabona ibintu ari byiza yego kandi Yesu ni wowe wabikoze turanezerewe haleluya gumuregere mikoro neza uze kwikuramo imyonga aho umuntu wese ari biragaragara neza birasa neza birumvikana neza murasa neza twongere dukomere Imana amashyi turashimira Imana yaturemeye ibihe byiza ibihe by'umugisha ibihe byacu n'Imana undi jambo rivuga ngo amateraniro y'abantu n'Imana amateraniro y'Imana n'abantu ayo materaniro ni meza cyane hari igihe haba amateraniro y'abantu n'abantu akabaho gahunda nk'abakobwa bakundanye n'abahungu bukwe busanzwe haba hari uburyo nyine imiryango yagisaba hakaba umunsi bahura bagahura uyu muryango ufite umugeni uyu muryango ufite umukwe bagahura byo ni iteraniro ry'abantu n'abantu bahuye kandi aba ari ryiza cyane hakaba umunsi abantu bavugana ngo bahure baganire basangire bene ibyo bihe bibaho ariko iteraniro ry'Imana n'abantu abantu bagaterana Imana ikazi kabana nabo iri si iteraniro ry'abantu n'abantu
n'iteraniro ry'Imana n'abantu. Twongere dukomere Imana mashya. Igihe cyose wagize umugisha wo kugira iteraniro ryawe n'Imana, icyo kintu nicyubahwe. Amen. Iryo teraniro riza ryubahwa cyane, kandi nta teraniro rito ribaho ry'Imana n'abantu. Yesu yaravuze ngo ngene yabikomeje, aravuga ngo babiri cyangwa batatu aho bateranye mu izina ryanje ry'Umwami Yesu nzoza mbane nabo. Bateranye mu izina, hano duteranye mu izina ry'Umwami Yesu. Twongere dukomere Imana mashya. Imikoro ntirafata neza, ugerageze mwishyire ku murongo. Twongeye gushimira Imana ku buyobozi bw'itorero. Buri gihe iyo nshyitse hano cyangwa tukavuga amakuru y'ahantu Karuvari, ni abantu b'indashyikirwa. Abantu bataba mu gitabo cya Karuvari mwe muretse ukoma amashyi, abandi twese twaje gutarama mukomere Karuvari amashyi. Karuvari ni ikimenyetso gikomeye cy'abantu bakoze ubushake, barimo ubushake, bagize ubushake bwo guhesha Imana icyubahiro mu gihe kigufi cyane. Umunsi bavutse bahagurukanye ubushake bwinshi, baritonda, bakora ibintu neza. Buri gihe iyo ngeze hano shima Imana, ngashimira ubuyobozi bwa Karuvari, ngashimira abakristo ba Karuvari. Muri beza, muri urugero rwiza. Murebe ingene hano hantu hasa neza, murebe ingene ibintu byose ari byiza, murebe ingene biri bifite isuku. Mu myaka ndagira ngo itandatu Karuvari mwubahwe, ukomere Imana amashyi. Bose suko mwantumiye, oya, nta muntu worwanya ukuri. Ukuri kuragaragara, ukuri kurivugira, ukuri nubwo ukurwanya tiwo gushobora kuguma ari ukuri. Ibi bintu ni byiza, dushimiye ubuyobozi wera kuri apotre, abarevera, aba inzego zose z'itorero, abaririmbyi, abakristo mwese mwakoze ikintu gikomeye. Umuntu wese ushyitse hano aravuga ngo rwose muri abantu bazi icyo gukora. Twongere duhe Imana amashyi. Nongeye gushimira itsinda ry'abaririmbyi byantumiye. Umuyobozi Maishara nabonye atarashyizwe kuri lisiti y'abapasiteri. Harya Maishara ni pasiteri? Aya, ariko ni umuyobozi komeye cyane. Yabivuze neza ko batekereje mu bapasiteri benshi mu by'ukuri bakampitamo. Nimba hari ikintu nkunda gutumirwa, umuntu aje kuvuga ijambo ry'Imana ndabikunda cyane. Invitation koze Imana Ngoga, pasiteri Ngoga niwe twavuganye cyane, ndetse umuyobozi Marisha turavugana tubivuga neza. Mwarakoze cyane. Reka nshimire abakristu bacu ba Foursquare. Reka nsabe umuntu wese w'umukristu wa Foursquare nave hasi.
a Kristo bafoswe muve hasi baririmbyi bacu mwese muve hasi mwakoze cyane abaririmbyi kwitabira ubutumire n'abakristo mwaje gutarama mwakoze cyane abari byiza murakoze mushaka kwicara ndabakiriye cyane abakristo bacu turakundana kandi turuzuzanya muri beza cyane ndakiriye leta y'iwacu ko mwayimenye ba turayakiriye cyane Imana imuhe umugisha ihembe rihetse amavuta niko batubwiye kandi iryo hembe umuntu azarinda kurishaganya ngo amavuta atameneka nibyo rihetse amavuta kansabe konfi mwanya wanje mutware neza adusomere muri Yesaya bice 53 murongo wa mbere Yesaya 53 murongo wa mbere Ninde wizeye ibyo twumvise? Ego. Kandi kuboko kuwiteka kwahishuriwe nde? Ego. Kuko yakuriye imbere ye nk'ikijegijegi nk'igishitsi cumburira mu butaka bwumye. Ego. Ntiyari afite ishusho nziza cyangwa igikundiro. Kandi ubwo twamubonaga ntiyari afite ubwiza bwatuma tumwifuza. Uwo ni Yesu. Nibyo yarasuzugurwaga akangwa n'abantu yari umunyamibabaro wamenyereye intimba yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima maso yego natwe nitumwubahe yego n'ukuri intimba zacu nizo yishizeho yego imibabaro yacu niyo yikoreye yego ariko twebweho twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana agacumitwa nayo yego agahetamishwa n'imibabaro amen amen komezaho nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe yego yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu igihano kiduhesha amahoro cari kuri we kandi imibyimba ye niyo adukirisha amen amen reka nongere nsome muri Yohana ibice 3:16 3:16 3:16 Yohana imikrofoni sawa haravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi iteka ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe amen turi mu gihe cya Pasaka hari abantu bazi kubisobanura cyane umuntu wese ashobora guhabwa gusobanura ikintu undi yahaguruka akagisobanura ukundi biterwa n'uko umuntu yabihawe ndasobanura Pasaka uko nabihawe n'uko mzumva mu mutima kandi undahagurutse akavuga ukundi byose biruzuzanya nta gupingana kurimo basobanurire Pasaka Pasaka niyo tugeze turi mu kwezi kwa Pasaka turi mu cumweru cya Pasaka Pasaka bisobanura ntimuyizamure cyane mikrofone muyigumisha harya yari iri muyima Pasaka bivuga gucaho utambukaho mana abwiraga Mose iramubwira ngo hari marayika uri buze uwo marayika araza
musiga maraso y'umwana w'intama cyangwa w'ihene ku muryango kugira ngo malaika naza aje kurimbura abanyegiputa ariko mwebwe bakize araza gucaho gucaho pasaka gutambukaho mbere yuko mvuga ubwo buryo pasaka ntabwo imana yari yarayiteguye mu mugambi wayo ntabwo yari muri gahunda y'imana hari ibintu imana yashizeho muri gahunda yo kurema muri gahunda yo kurema hari gahunda uko imana yabipanze ibi bizagenda gutya nzarema isi ndeme ijuru ndeme ibirimo ndeme umuntu mushira ahantu ahabe azabaho gutya ameze gutya bizagenda gutya iyo usomye neza amakuru uzusanga uko imana yabiteguye byari byiza mwitangiriro Yesu ashimwe imana yari yarateguye ibintu neza irategura irapanga irabitegura ari indirimbo yahiringi nkunda cyane ivuga ngo mbere y'uko imana murayibuka ikurema yabanje kukuremera Eden ngo gira gute mwarayibagiwe mbere y'uko imana ikurema yabanje kukuremera Eden ndashaka ko mwongeraho kare yakantu hamwe n'ibindi byose murasa naho mwayibagiwe cyamufite nabi harimo n'ibindi byose harimo n'ibindi byose mbere y'uko imana irema umuntu yabanje kumuremera Eden kandi ishyiramo ibintu byose umuntu azakenera haleluya tiharimo pasaka kuko pasaka ni ugucungura ndaza kubigeraho imana yate izi gutegura irabizi n'umuhanga igira ubwenge yarateguye irategura itegura ibintu byose neza itegura isi ishyiramo ibintu byose wirangize itegura umuntu iramurema imushyira mu ngobyi ya Eden kandi ishyiramo ibintu byose umuntu azakenera byiza Bibiliya iravuga ngo mu gihe cya nimunsi Imana ikaza kumusura kandi ntiyagaziza na protokolo ziba mu ijuru z'abamarayika buriya abamarayika baba mu ijuru ntibaza babona Imana kubera hagati yabo n'Imana haba ubwiza butegerwa haba ubwiza mu buryo tiboyibona nk'uko mpaye mbona mwebwe muri aho tibikunda kubera ubwiza butegerwa baza baramya uko bahindukiye bakabona ubwiza buhinduranyije ariko Imana iza kurema umuntu ikaza gusura ntabwo yagaziza na bwa bwiza bw'igitangaza yagaziza hakurya umuntu aza mu rugo rwe akabona abantu mfite abana nje baracyari batoye iyo ngeze mu rugo n'abana simvuze njewe mvuze nawe wowe bafite n'abana baraza bakishima bakanezerwa ukabona rwose muranezeranwe amaze bakakuregera ngene umuntu yagize gutya yakoze kuri televiziyo
yanyuzeho yamene ibiryo yamene amata abana buzima bw'abantu uko biba bimeze imana ntabwo yagazizana za protocole y'ubwiza isomye neza histoire amakuru uzubona uko yazaga n'uburyo imibanire yabo mbere y'uko imana ire mu muntu yabanje kumuremera Eden ishyiramo ibintu byose bishoboka byiza biryoshye byiza cyane kugira ngo mwumve Eden mu ngobyi ingobyi iba ahantu habiri ingobyi iba ahantu habiri izindi zo kwitwa ingobyi ni amazina ari ku ingobyi nyazo ziba n'ahantu habiri kugira ngo mwumve ahantu imana yari yarashyize umuntu ingobyi iba hariya imana yashyize adamu na eva ikasubira ikaba mu nda y'umugore ahantu haba umwana hano mu nda y'umugore murabizi ko mu nda haba ibintu byinshi haba mara haba estoma haba mwijima haba bya bindi abaganga nibo babizi cyane abadamu bagira kandi kantu kakumba kaba mu mwana ako kantu bakita ingobyi umwana iyo ari aho hantu anastare ubu iterambere ryaraje cyane iyo duherekeje nk'abagore kureba ingene umwana ameze kwa muganga bazamukubita akantu gutya kunda narazanjana n'uwaje dutwite bagira akantu baza bakubitaho gutya abaganga bari hano nibyo bagira akantu bazaga kubitaho gutya kwa mubona umwana ingena meza kavuga ngo reba ubwonko uko buhagaze reba amaraso uko ahagaze reba imitsi uko ihagaze umwana ka makina kwa zona ka arimu ari ahantu imana yaremye adamu na eva ibashyira ahantu haryoshe iboga nta gushaka viza nta prosesise nta kwirukanwa ku kazi nta mushahara ngo bakubse nta kugura ikibanza ngo bakubwire ngo bagicishijemo umuhanda nta kugira abakristu ngo bange gutanga amaturo ariko karivari ndirimo niho ba mbere tanga amaturo abantu barushe bubaka umuhanda wa leta niho ba mbere bwambere kabisa nta kugira gute nta bunebwe nta mapepo nta kugatira ngo ibyo oyashye bari mu nda bwira mugenzi we ngo bari mu nda bari mu nda bamerewe neza bamerewe neza bamerewe neza nawe mbwira umuntu uri mu nda umwana uri mu nda haba mama batwite hano abahungu ntibobyumva ariko nk'abantu uzamugenda kwa muganga bagira akantu baza bakoza hano size amavuta bazabanza kuhanyuza hanyuma akamaga kubitaho amaze kwamubona umwana ari muri Edeni ari muri Edeni niko biba bibi ari muri Edeni aho hantu mbere y'uko Imana iremo umuntu yabanje kumuremera Edeni iravuga ngo yarangiza kubikora ikavuga ngo aha birakwiye Très bien. Aha ni sawa. Imana izi gutegura niyo ya mbere. Aha ni sawa rwose nta probleme nta ngorane nta bazimu nta mayi nta kibazo nta ntambara nta kintu. Ni amahoro. Muvuge ngo ni amahoro. Ni amahoro.
Satani yari yarabaye Satani kera. Satani yari yarabaye Satani. Uriya mugabo mwabantu tuzomushobozwa n'ikintu kimwe na Pentecoste. Yego. Ariko atari ibyo. Ibintu by'ubunebwe byo kwingingirwa gusenga ukabihatwa warwa ukazubiramizwa kandi wamara kubiramizwa ukabicira musigaho uriya mugabo n'umutekinisiye n'umubandi azi icyongereza z'igifaransa azi buri muntu wese urwega bamwo azaba abakecuru b'imyaka 90 azaba abasaza b'imyaka 40 azabakobwa batangiye gupfundura amaberi imindi yabo azi kubatandukanya azi umukuru w'igihugu azaba ministre buri muntu wese ndebabamo azaba abakuru b'ikorari azi ba poso azi ba bishop azaba yumbe iyagiye gutegura igitero gitera umuntu azamenya ngo uyu ninde azatanga icyacu ndaza gitanga ni mwene nde yaguze imashine yo gufura itapi cyangwa ni umunebwe nebwe azanebwa aga bazamuha amasengesho akayanga bakayamutamika akayakira uyu we ni ukuzimya ni bujenefu ubundi ni papa we yaramusengeye yaramuhudumiye yaramwingingiye yaramugize kutazamugendera azamuhudumiye azamusengera azamutangira amaturo azamusirimbira azamuvuga muzi yego nakunze ubuhamya bwa nyina wa John Wesley mu giterane cy'abayombe kuri ya John Wesley gihangange gikomeye cy'umuvuga butumwa gikomeye yamugizwe na nyina yego yamugizwe na nyina ngo yagiraga umunsi wo kumusomera ibyanditswe kandi bimubwira ngo uzakomera haleluya atuke mu ngo ya Israel twagize igiterane cy'urubyiruko ari iwacu haza umugabo umwe w'umunyakanada avuga ijambo ariko ubwenge ni bwiza ba se wa mwana yagi kofi uri kuri WhatsApp wena nkwereke ose la karime atubwira ijambo ndanezerwa ako naranezerewe bacu naranezerewe ndanezerwa ari kubwenge ni bwiza ari kubwenge wabwengewe mu migani haravuga ngo ubwire bwenge ngo uri mushiki wanje ngo ubwire ubuhanga ngo uri inshuti yanje ubwire bwenge nguri mushiki wanjye yego haleluya kuzubwira ubwenge nguri mushiki wanjye ubwenge ni bwi tibuba wanze reke gukora aho ndakubwira ubwire bwenge nguri mushiki wanjye ubwire ubuhanga nguri inshuti yanjye umugabo munyaka nadara tubwiye ngo mukara mu ishuri aramubwira ngo nguzubona abantu babwirwa ibyo babwirwa ntibahinduke kubona abantu babwirwa gusenga abantu babwirwa amakuru y'amaturo abantu bakabwirwa ibibagirira umumaro ntibabifate bikinjira bigasohoka nk'ijere kandi pfumutse bikinjira bigasohoka ntibizo bifata bikinjira bigasohoka aratubwira ngo itorero rimeze nk'umugore buri itorero iyo bavuze itorero bavuze umugore iyo bavuze Kristo baba bavuze umugabo n'umugeni n'umukwe aravuga ngo itorero rigiri n'umugore umugore agira ibihe byo gusama umugore mu buzima bw'umugore agira igihe cyo kuvuga ngo yohura n'umugabo yosama aha ndamutegera cyane umugabo umugore agira igihe hari periyodi baho igihe cyogera ya cya gihe cy'abagore cyo gusama aratubwira ngo mwaba pasiteri muza mwirinda cyane mumenye igihe
Shaba Kristo cyitorero gusama gusama gute igihe cyo kuvuga ngo mu Kristo ageze igihe cyo ugomba kumuha akaba nkuko wowe ubyifuza akaba nkuko isengesho ryawe rivuga ngo mana icyo mba ba Kristo bafoswe ngo babe bateye gute uko mbyifuza uko soma mu byanditswe ngo yaba ba Kristo bafoswe yaba ba Kristo bitorero ry'Imana kwisi yaba bari bameze nkuko kuko ukubyifuza hari igihe abo bantu ko wifuza ko bamera hari igihe bobako ariko ni igihe cyo kugira ngo igihe cyo kugira ngo bameruko nico gihe cyo gusama biza bigenda gute kirazira kikaziririzwa umugore gihageze cyo gusama iyahuye n'umuhindi azamabyara umwana w'umuhindi iyahuye n'umushinwa azabyara umushinwa iyahuye n'umunyarwanda azabyara umunyarwanda iyahuye n'umukongoma azabyara umushi n'urugero kuko hari periode uwo bahuye nubwo umugabo yoba umugore yo bafite umugabo ariko igiye kigeze cyo gusana tahure n'umugabo agahura n'umuzungu agahura n'umuzungu azasama cyage cyo gusama iyo kigeze umwana agezemo biba birangiye tiwo musengera ngo ahinduke aratubwira ngo iyi kigiye kigeze ba Kristo bavandimwe umugore igihe cy'itorero nk'umwana mbaho urugero rwiza rwumvikana kigihe cyo kuvuga ngo umukristo ageze igihe cyo kwigishwa apana mwebwe nk'uwo ntwara cyangwa nabonaga huduma aposo cyangwa nde huduma cyane gazaje sudani umuntu utazi kanisa utazi revera utazi abaririmbyi utazi aposo utazi korari utazi kisirimba utazi revera utazi aribwo bwa mbere umubwiye ngo hari umuntu wigeze kubwiriza baramubwira ngo Yesu uramuzi aravuga ati njewe niyo nkicimukira muri quartier vuba simusi urumva uwo muntu icyo gihe nyine nicyo ariko mwebwe inda yarafashe kera uravuka urakura pasa kamwayikuriyemo mwayivukiyemo mwatanze amaturo y'ikigori n'imyumbati n'ingwe abandi baba makorari banebwira mu makorari inda yarafashe umwana aravuka geziriya mwabwiwe noweri mwabwiwe pasa kamwabwiwe amaturo mwa mwebwe muri bakuririya gukubita muraza bagakinira kuri WhatsApp bakagira gute bakareba afishe giterane bazabagihuza na afishe ninde muvuga butumwa mwe aba umwana avutse kera ugaheza umuntu inzira ukamubwira ngo dore kizagukiza mu buryo bwo mu mwuka dore gusenga ukamwingingira gusenga ukakumutamika akagufata akagucira uwo muntu ndafashe kera muhindi kuri musengera ngo w'umunyarwanda ariko bene uriya muntu iyo uhuye nawe ugatangira ukamubwira nibwo iyo nda uko ushaka ko umuntu amera uriya muntu bariya bantu baba masayi batazi Yesu batazi kanisa batazi iri yepfo mu cyaro cy'iwabo ugahura nawe umubwira Yesu ngo ni hakicimukira muri karitsiye vuba ntazi Yesu uri hariya hantu nico gihe cyo kugira ngo umwegeranye ufate uko umukristo agomba kuba umubwira icyacumi ntatera impaka umubwira niba ture ntayisuzugura ukamubwira amaturo ntayasuzugura ukamubwira gusenga akabyumva cyane ukamwigisha umuntu ukamurera narimbabwiye John Wesley kuriya yabaye igihangange cy'umuvugabutumwa igihangange kivugwa ku isi umuntu ushobora gutanga itegeko mu gihugu rikagenderwa kubera ubwizerwa n'imbaraga afite yabigizwe na nyina semene haleluya yabigizwe na nyina yego
Imana irareba iravuga ngo aha hantu nashize bano bantu ni heza kose. Satani yari yarabaye Satani, nicyo naringe kubabwira. Satani yari yarabaye Satani, yari yarabaye Satani nyamugomora. Umugabo w'indyarya uzi uja gutera umuntu yabanje kumutata, yabanje kumenya amakuru ye ya kera, akamenya amakuru ya se, akamenya amakuru ya sekuru, akamenya amakuru ya nyina, akamenya amakuru y'abana be, akaba akuzi gutya gufite. Mu buryo yabonye Adamu na Eva, abona baba muri Edeni, baba mu nda, bamerewe neza, barasa neza, bararyohewe, ni sawa cyane. Aravuga ngo aba bantu, aba bantu mfite icyo nokora. Satani yarabaye Satani, mfite icyo nokora kigafata. Aragenda yegera, ko ndasobanura Pasaka. Aragenda yegera, ntiyaherera ku mugabo, aherera ku mugore, ngo mushike gutya aramureba, aramwitegereza, aramureba, aramwitegereza, aramwigara, aramukurura ngo amukurure, amubaza ijambo. Umve Satani amubaza, arabaza imbuto ko nabonye zira zose mwaziriye, iyi ko mutahiriye. Avugirya Imana ababujije yayindi, amambwira ngo iyi ko mutahiriye kandi irasa neza. Aravuga ngo oya, tituyemerewe. Kuko icyo umuntu yemerewe kibana n'icyo atemerewe. Yego, biraturanye gutya neza. Icyo umuntu yemerewe kibana n'icyo atemerewe. Imbuto yari yemerewe yari kumwe n'iyo atemerewe. Amaze Satani akora publicite y'imbuto atemerewe, ayivuga, ayivuga, arayikurura, arayitaka, ayivugaho, arayishimangira, arayisobanura, ayemeza neza. Eva yamimukuramwo ya yindi mana amubwiye yemerewe, yamabikuramwo byose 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 abijugunya hariya, yamamushiramwo ibyo Imana yamubujije byose, ibyo atemerewe abimushiramwo, birafata, birakomera, bibazo kabisa bi. Yamagenda amafata ya mbuto ya mayiga arayirya ngo ayirye. Biravuga ngo yamayirukanka aja ku Mana, aravuga ati wamubonye ijambo Imana yari yarabwiye umuntu ngo nguhaye umugisha. Satani yahize ijambo rivuga ngo Imana yatanze umugisha kuri Adamu na Eva, ndashaka uburyo zobakoresha ikosa kugira ngo rya jambo noneho Imana izavuge ngo vumwa, uravumwe. Imana yaramaze kurema Adamu na Eva ibashize mu ngobyi, irababwira ngo mbahaye umugisha. Murangize Satani yiga mayeri yo kugira ngo uburyo bwose azakoresha Adamu na Eva makosa kugira ngo ijambo ry'umugisha Imana yasohoye umugisha yongere isohore ijambo rivuga ngo uvumwe. Ubutaka buvumwe, ikirere kivumwe, ibiti bivumwe, ibyurya bivumwe, ibintu byose bivumwe. Arabyiga yigwa mushinga awugera ngo buce kabisa. Umuntu amaze gukora amakosa aragenda aravuga ati wamubonye, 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 waravuze ngo ahabwe umugisha uyu munsi, wamubonye ya mbuto atemerewe uko yayikoze, yayiriye, waravuze ngo nayirya bizagenda gute, azapfa. Napfe rero, uremera ko apfa ati rwose napfe, apfe. Igitego kiba kirinjiye, kiba kirinjiye, kiba cyagezemo tayari. Satani araza aravuga ati ok, ibintu biba birahindutse, tuba tuvuye mu ngobyi. Uko umuntu aba arangaye, umuntu aba ibibazo birinjira, intambara ziraba, abantu barwara malariya, abantu barwara ibisazi, abantu baricana, abantu barangana, abantu n'indyarya, abantu barasinda, abantu umuriro uraka, isi icura umwijima. Kubera iki? Satani yarize aravuga ngo ijambo umugisha Imana yasohoye, ndashaka ko yongera gusohora ijambo rivuga ngo uvumwe,
ubutaka buvumwe kandi koko yararisohoye uburyo yashakaga uburyo akoresha Adamu na Eva ikosa kugira ngo umugisha Imana yabahaye yongere ishyireho ijambo ryo kuvumwa bikundi birakunda umuntu aravuga umuntu arapfa umuntu arababara Imana yari yarakunze umuntu mu buryo Imana ikunda umuntu izishaka ngo umuntu anezerwe hari ijambo rike warene yigeze kutwigisha aratubwira ngo Imana yaremye umuntu ngo kugira ngo imukunde Imana yaraturemye kugira ngo idukunde nta kindi kintu Imana yaturemye Imana yaraturemye kugira ngo idukunde uwo munsi rike warene yavuze iryo jambo naranezerewe Imana yaremye umuntu kugira mu buryo umuntu ababaye Satani narabivuze ndagira ngo ni kuwa gatatu ntacyo dupfa mu buryo ibishaka kutubabaza titwamwemye lift tumusanze ku muhanda titwakubise umugore wiwe kubera ko bazakorana n'abacu mu masoko titwarwanye n'abahungu be kubera ko bagize tibatunyagiye inka ngo tuvuge ngo shitani titwamunyagiye inka titwamukuye mu nzu yabuze ubukode Satani atuziziki adushakira iki tugira ikihe kibazo na Satani Nta kindi Satani akora iyo arebye urukundo Imana ikunda umuntu yarangiza kubona urukundo Imana ikunda umuntu iyo abonye uburyo ibabaza umuntu ibizi neza kwibabaje Imana iyo Satani ababaje umuntu ibizi neza neza ku mutima w'Imana uzubabara ukababara cyane kuko Imana ikunda umuntu mu rwego rukomeye mu buryo Imana ibishaka ko umuntu anezerwa ibihe n'ibihe Imana ibishaka ko umuntu anezerwa anezerwa nico gituma yamuremeye Edeni nico gituma yamuremeye ibyishimo nico gituma agira amazina menshi usomye Bibiliya Imana igira amazina menshi yise umuntu kubera ko imukunda iyo umuntu rero ababaye Imana ntibikunda cyane ba urugero rw'isi iyo umuntu ababaje undi nkababaza Benjamin hari nkamubabaza Benjamin ni bofre nkababaza Benjamin na iyo mubabaje imba mbabaje Imana kabiri iyo mbabaje Benjamin imba mbabaje Imana kabiri kubera ko Imana ikunda umuntu mu rwego iyo wabaje undi Imana ibabara kabiri umuntu amaze kubabara no kuribwa no kumererwa nabi cyane Imana arababaye Imana irababarira ababara kabisa Satani nta kindi kintu mu buzima akunda kandi yanga Imana ariko kugira ngo ibabaze Imana izibabaze umuntu kugira ngo ubyumve neza iyo ubabaje umwana ukambabaza umwana umwana wanje ukamubabaza ugasanga nko buri ubabaje umwana wanje agakobwa kanje kitwa Debora nabarumunabi mfite abana batatu ukababaza nk'umwana wanje ngasanga wamukubisa e baba we kandi simvuze njewe vuze we ufite umwana asanga nk'abyondo bamukubita uyu mwana yohamagara ribu agahamagara polisi agahamagara military yohamagara abantu inzego zose zishinzwe ofete iyo ubabashe umwana ububabaje umubyeyi umbabaje umwana wanje kandi simvuze njewe mvuze wowe ufite umwana ubaba simvuze wowe mvuze nka papa wawe buriya nimba hari byishimo bibaho biryoshe niyo umuntu aba aneje anejeje umwana wawe umwana ni ikindi kintu Imana yaremye umuntu mu rwego iyo umuntu ababaje Imana ibabara kabiri kugira ngo Satani ababaze Imana abigereho nuko ababaza umuntu Imana ibonye ko umuntu yakoze ikosa Imana ibonye ko umuntu ababaje hari indirimbo ya kera Pasteur Serende arazizi cyane ndayikunda cyane hari indirimbo ivuga ngo hari umwami wa kera yarumugwa neza
arikuri noeri areba umutindi yaratoraguraga udukwika ukwezi imbeho yari nyinshi yendaga no kumwica umuntu imana ngo irebe ireba abamarayika ireba amakeru ireba amaserafi ireba ibinyabugingo ireba ibizima irareba ibisirimba mu ijuru irareba ibisirimba mu ijuru ngo irebe intebe y'umuntu iramubura iravuga ngo ya sinezerewe wapi ibisirimba byo mu ijuru byari bihari ireba ibisirimba byo mu ijuru ireba umukunga irareba abamarayika ireba amaserubi ireba amaserafi irareba iriga irareba iravuga ngo irebe intebe y'umuntu wa cya gihe cya nimunsi yagaze ijya gusura umuntu iramubura iravuga ngo no sinezerewe iramukumbura iravuga ngo umuntu ari he vraiment kona tungana ni minota yaje umuntu ari racyahare hari umunsi pasteur Nehemia yagiye mu ijuru pasteur Nehemia umpasteur wa Serpar pasteur uramwibuka pasteur Serene Nehemia kuniha yarambwiye twagaza dusengana akambwira ubuzuke bwa kera umunsi umwe ngo hari umugabo umwe wabaga mu gitarama akaririmba akanezerwa cyane ngo bucaranebwa aragwa ngo amare kugwa ngo abantu bari mu gitarama ngo Imana irababwira ngo nkumbuye kanaka si nkumbuye niba tureyiwe nkumbuye mukunga wiwe nkumbuye igisirimba nkumbuye ndakumbuye ari ngo nimumusengere ngo mumukure iyo yagiye mu migozi imurekure nkumbuye za ndirimbo ze baramuhudumiye bamamuhudumiye yishyiriye utuma Imana ibaha gahunda aragaruka Imana ariko Imana ikunda umuntu mu rwego iyo umuntu ababaye Imana ireba intebe y'abamarayika ibona ni sawa ireba amakeru ibona ari sawa ibona amaserafi ibona ari sawa ibona inani ibona ari sawa ariko ngo yitegereze umuntu abona abiyo inyuma y'imisozi muri neje karatoragura udukwi iravuga ngo wa ibi bintu simbikunze hari umwami wa kera yari umugwa neza hari kuri noweri abona umutindi yaratoraguraga umutindi aho yari avuye ni muri Edeni mu nda ahantu ya satani yari amugejeje ngiye gushaka urugendo rwo gushaka umuntu wazimi yaratoraguraga avuye mu nda satani yamamukabukira kubera ubutesi aramukabukira iriya muntu kararoga karacuragura afite amapepo ariko uzi umuntu bashamburiye ufite amapepo ariko Imana ikarebera avuga ngo ya suku nari narapanze suku nari narateguye oya nagaze ashaka ngo nishika mu rugo k'abana baje namaze abayambire adamu aturuka n'abandi bana baze tuvuge tunezerwe ariko iyo shusho ntayo mbona kiramurebera iriya munsi y'umusozi karatoragura udukwi yaratoraguraga udukwi ku kwezi iyi konseri ntiyari irimo y'amasaha 12 kandi Imana irayikunda irayikumbuye yaratoraguraga udukwi ku kwezi uwo ni nde imbeho ni nyinshi udukwi hare umuntu avuye mu nda ari muri Nigeria i Burayi pandi Burayi nk'ubu byonda aherutsemo bwiza bwateye imbere muri Nigeria yaratoraguraga dukwika ukwezi imbeho yari nyinshi yendaga no kumwica umva rero pasa nuko abaza umwambari umuhungu muto ese uriya muti ndi uzi waba mbese undi aramusubiza ati yenda hasi aba mu kirorero
co hirya yo musozi aramubwira ngo nuko nuko zanira amafunguro nuko abaza umwambari na nico gitero oya zanira amafu yo barahaguruka reka namavuga hande nahibagiwe baravuga bakora inama ero basaka bakora inama yo kujya gucungura umuntu barahagurukana badatinya imbeho kandi bihanganira umuyaga w'icyago hariya konfia dusomeye baramushanyaguye nka kurya kwa tayiri bazashanyagurikiraga baramushanyaguye baramukubita ngo yari yambaye ishusho nta muntu wayifuzaga yari yambaye ishusho nuko umwana ariheba atakira umwami ku musaraba ariya badusome ati mbehiranyishe biramera bite undaramusubiza ushingaho mvuye ubunyinya bw'imbeho ntabwo buri bukwice aho niho hagaragara Imana yagaragaje urukundo rwayo mu rwego yakoze ibintu byose kugira ngo dusubirane yashusho yo muri Edeni Imana ikora iby'urukundo irabikora ifatuma iyo mwumva ngo yatanze umwana wayo mwumva iki wombwira ngo ntange Debora wanje ngo abazamayi cyangwa abandi baza bagorana ngo babeho hanyuma tugahura Debora waje mutange abantu bagira amatwi yo kumva ntange umwana iyo mwumva ngo Imana atanze umwana wayo abantu bumva iki umwana waje kambaho urugero nabahaye umuntu ajyanye nko kwa Rubangura akambaye etaje kwa Rubangura akambwira ngo kadonda gukunda cyane ngiye etaje ijya kwa Rubangura akayimba akanjana muri Serena akamba mpeza UPI Serena akambwira ati ngine ubutaka ndabuguhaye akanjana muri nuko ari kwa mawazo nyine kwa mufana akamajana muri Marriott akamwe ndibe zobaus kanjana muri Marriott akambwira ati yewe kubera ko ngukunda cyane uhaye ngiki cyangwa cya Marriott bwacya wa mugabo nkabona araje akambwira ngo kado ndagukunda cyane none ndagusaba ngo nkunde ngukunde ko murumva ibyo bintu bihuye ngukunde gute wampaye Marriott umpa Serena kwa mawazo ga hari umuntu se oya tanga wampaye Marriott wampaye Serena wampaye urazindutse mu gitondo ngo ngukunde mureke mbabwira akantu kingeza kumbaho minota yanjye irasa n'irangi ariko nishaka nkarangirizeho alarume yigeze gutegura urugendo rwo kuja muri Afurika y'Epfo irategura gahunda icyo gihe nimba ari muri 2000 ariko aba bantu bose bari i Burayi ni nk'aho batabagaho bose Kenya yari itaraza aba inkambi zari nkeya abantu bose bari bakiri hano ibibazo bitaraba kubimeze ati muri Afurika y'Epfo hari umuntu wadutumiye ushaka kudutumira ngo twese tuzoje kuririmba icyo muzishakira pasiporo icyo gihe nari naravuye mu kazi nakoraga ndi gisirimberi gisiri disketi hanyuma icyo gihe abandi ati mushake pasiporo nareba mu mufuka pasiporo hari 250 mbona nta bushobozi mfite kwa pasiporo amase ndababa abandi nzobaherekeze
kukibuga cy'indege bama bagenda bagereyo njewe nguma kubera ibihumbi 50 kandi bazatwishurira indege batwishurira uko tuzobahiriya tugaruke passport usani usaba amaze ndarwara ico gihe kamembe hari toro rya maranata riyobowe na muyoboke hakaba abadamu ngo bagaze abakore bukavu banda maiza na karegeya bagaze abashayo baravuga ngo iyo mwanezerewe ngo arabadamu azakore bukavu ngo azamaguha amadorari turagenda ngo dushike naje barantwara tuje gusirimba niko kazi twakora turagiye ngo dukubite gutyo mukunga ico genda arabwirije nabwirije ijambo rivuga ngo nta ukuruta kandi nawe nta uruta n'iryo jambo turasirimba abo badamu baranezerwa turasirimza umudamu umwe yamaza yamanga bitamwe kibabi cy'idolari jana witwa bakunda ico gihe bakunda sinarenze idolari naneza amanyarwanda n'amakongomani noneho ariko kera kakandi bari barambwiye ngo bazatanga amadolari kabakanjemo kama gafunga igisi ariko ubukene buragapfa abagira ibiheko bazavuga ariko buragakubitwa n'inkuba burakanyagwa kubera ko bari baravuze akantu kanjemo amadolari niki kirimo tamayeza ngira umugisha abarakasa indirimbo ngo akate indirimbo ndagiye shaka kureba ikintu kirimo nize faranga zirimo ndakuruye njaga inyuma mukunga na maiza karakomana ngo nkurure mbona ni faranga ntazi mpamagaye umuyumba umwe mu banyakamembe ngo inufashe wa wewe wa umwanya ibi bintu hari ati ni amadorari ati nkamenya ko amadorari nyina hapo nangaye ati amadorari ijana avunja angahe ati 165 ati pasiporo irabonetse ndagenda ngo mare gushika tamayiza barakomase abararangije icyo kintu bakunda yankoreye nimo nima sindabona ikintu kandi nditwanagiye muri Afurika y'Epfo sinzi ko byagenze titwagenze icyo mukimenye ko tutagiye ariko ndaza nyine ngura passport icyo kintu bakunda ntiyokongera ijambo ngo ambwire ngo kado nkunda tiyo binsaba ni automatiquement ni monima mwinshi igihe kizagera mwituri hamwe n'abandi benshi iyo Imana isobanura ukuntu ngo yatanze umwana wayo ikatubwira uburyo umwana bamubaze bagashanyagura nkamu ko kwatayiri baza bashanyurikira kandi mikasa bakamushanyaguza inkoni bakamushanyaguza abakoga bakamushanyagura bagashanyagura mu mutwe bagashanyagura ibirenge bagaza abapasura yesu ahinduka nk'inyama ziseye hanyuma iyo arebye aba bantu akabareba akavuga ngo abantu nakunze mureke ndangiriza kuri iri jambo aba bantu barankunda koko pasaka ni urugendo rwo kutwigisha uburyo rusobanura urukundo rudasanzwe haleluya haleluya ni urukundo rudasanzwe imana yakunze abari mu isi byatumye itanga umwana wayo kinini nimba umuntu ato kwibagira kubera ko wamuhaye $100 nimba umuntu yoguha inzu ugahora wateke hari umugabo umwe ngo wahaye wundi nka amuha inka ya mbere amuha iya kabiri amuha mu mwaka umwe amuha inka 10 ngo bucyama avuga ngo wa mugabo wahawe inka yamavuga ngo uyu mugabo ntitwoturana ngo reka mpunge ngo nosha gukora ikosa ngo akangaya yamahunga arakenda nimba imana igaragaza urukundo rwayo ikarusobanura akavuga uburyo yakubiswe akavuga gushenjagurwa akavuga imisumari izigaruka ikavuga ngo ariko aba bantu barankunda aba bantu barankunda ikanyuza teste y'icyacumi ikanyuza icyacumi gutya ukihana icyacumi mwakugashira
Icyo ni kimenyetso kigaragaza warakunzwe ariko wowe ntukunda. Yego. Warakunzwe baguha umwana ariko wowe ntukunda. Ni kimenyetso. Teste gatoya icyacumi amaturo kubaka inzu nk'iyi. Teste juste teste. Uyu muntu arankunda koko. Urukundo ruryoha iyo ngukunze nawe ukankunda. Imana ireba ikabona yatanze umwana wayo. Ikabona yaduhaye ubuzima ikiruta Serena yarakiduhaye ikiruta Marriott yarakiduhaye ikiruta amadolari yarakiduhaye ikiruta Bibiliya iravuga ngo ubwo itatwimye umwana wayo izabura ite haleluya ikiruta biriya byose tuzi yarabiduhaye iyo mwumva ngo yataze umwe niyo pasa n'urugendo rwo gucungurwa n'urugendo rw'imibabaro n'urugendo rw'agahinda imana yasobanura uko reka mvugire ijambo mpeze mukozi w'imana mikro mu bugande haba ikintu cyitwa umusambi abagande barawukunda bararusha bawushira ku ifaranga barawukunda bawushize ku ifaranga bawushyira ku idarapo umusambi ibugande ni uba ku ifaranga perezida Museveni ntaziba umusambi uba ariko umusambi tubizi pe umusambi urabizi ba oya si ikibazo cy'umusambi ngo ni umwana mubi ni imiremere abanyarwanda bakunda inka cyane dukunda inka njewe nkunda inka niyo ngeze ku nka hari igihe mba umutima ukambwira ngo nyifotorezeho nkunda inka n'umutima wanjye wose abanyarwanda bakunda inka iyo umuntu aguko iyo ugiye gusaba umukobwa wabo ntibaza bavuga inka ntibazavuga inzu ntibazavuga imodoka baza bavuga inka iba ahantu hose mu Rwanda gira inka munyarwanda ariko inka ntibizi ese inka ni umwana mubi ni imiremere ofete soza kuri iri jambo mwabandu ntituri inka mu buryo dukundwa tugakundwa dufite ijisho rigukunda urarireba shobora kureba gisore gutya nkamureba nkamenya ngo uri rino jisho rirankunda cyangwa namurukame uriya muntu ntankunda ijisho rigukunda yima ntituri inka mu buryo dukundwa ngo tube turaziranye ugane wa aposo ni ukunda kuvuga iryo jambo ryiza cyane turaziranye umuntu ugukunda hari ibimenyetso ibimenyetso bigaragaza ko Imana yadukunze ikaduha umwana wayo ikaduha isi ikaturemera Eden yarabigaragaje byose bishyira ku karuba yavuga ngo mwabantu ndabakunda ubwo bwenge busobanura icyo kintu turabufite gusa ikintu ntituri inka ntituri umusambi ngo dukundwe mu buryo tunanirwa kumenya ko dukundwa ahubwo tubwira ikintu kimwe cyitwa negligence nimba ari yanda bateye inda icyo batera imiremere ingenda umuntu arera abana abapasiteri batureze nimba ari bo kuko iyo ureze umwana uri imbyanya azaba imbyanya iyo ureze umwana kenshi ari umeze ukuntu hafi ya byose biza bimuza sinzi ingene imana isobanura urukundo ikadukunda ikabigaragaza ikabivuga ikazamamaza ikabitwereka ariko kugira ngo yarangize ikanyuza teste umunsi natangiye gukundana n'uwacu bahayo makuru reka mubasa urukundo kandi si we mvuze njewe na abahungu turaziranye telefona gutya MTN gakupa kakubwira tewe amayinite yashize garukiraho umutima ukunda hari ibimenyetso imana yaradukunze
imana ibigaragariza kuri pasaka d'umwana wayo arashenjagura arababara arababara aratugaragariza aratangaza ku musaraba ngo zose birarangiye urukundo rwose yararusutse atanga amaraso atanga umubiri atanga byose ubwo yaduhaye Yesu bantu mwe muririmbyi aravuga ngo Yesu tumukunde cyane ngo Yesu tumukunde cyane ngo dukunde Yesu kuko yatwitangiye dukunde Imana pasaka n'ibimenyetso z'urukundo Imana yashatse kugaragaza mu buryo yadukunze ikagaragaza ibintu byose ikabitwereka aho no kwibaza ngo nawe ukunde Imana iyi kimenyetso cya nyuma kigutesta we apana kimubwira Imana gitesta uyu muntu arankunda uzi ureba ngo nkunda Imana cyangwa umutima wanje uzi kubwira ngo iyo uhabwa amasengesho tuyasenge iyo uhabwa icyacumi tugitange wabwirwa amakuru yose akugaragaza gukunda Imana tubikore hanyuma ukaririmba ngo ukunda Imana n'imyidagaduro mureke Imana yaragaragaje urukundo rwayo natwe tubigaragaze muhaguruke dusenge fata mugenzi wa muhagurutse Yesu tumukunde cyane Yesu tumukunde cyane Yesu tumukunde cyane kuko muri kiganza cyawe mana wagaragaje ibimenyetso bidukunda ubwo watanze umwana wawe mana wagaragaje ibimenyetso bidukunda ubwo waduhaye umwana wawe arababara arababazwa wagaragaje urukundo dukunda ubwo wadupfiriye wagaragaje urukundo dukunda ubwo watubambiwe wagaragaje wabambwa warangije ibyo ku pasaka n'ibimenyetso bigaragaza urukundo wa mana we amahirwe ya mbere twarayabuze ariko uyu munsi wongera uduha amahirwe yo kugarura ubwenge natwe icyo dusabwa cyo gukunda kitwinjiza mu bugingo buhoraho tugikore uduha imbaraga zo kugukunda zo kugukorera zo kugushima zo kukuramya zo kuguhimbaza mu izina rya Kristo umwami wacu amen.